Ni ninde? Ndashaka kukubwira ko ishyushye nsanze ntayirimo, sinzi nimba napfa kuzana ikonje. Ariko ntukigore, baby, kobwa mwiza. Nyizane, nta kibazo. Ok, ntacyo, pfa kuzana. Ari kugenda neza sha, c'est bon, très bien. Ukuntu wanitse ubuzutu. Oui, alors. Kanze gato. Katwumve. Irakonje. Ok, yeah. Iryo natwaye cyane, ndabona isa n'ikirimo. Kanze uba wicaye gatoya manze nkamaremo. Sibyo? Nta kibazo. Ariko numva sinzi intebe ndi guteganya kuzazigutanga. Izi Nshaka se? kuzakoresha intebe imwe, apana nk'uyu mwanya wuzuyemo iki. Nuko twazitandukanyije, ariko ubundi ziba zegeranye. Ibi bintu rero ntabyo mba nshaka. Baze nk'ubu ukaba wicaye nkaho. Yewe, mbaye nta kintu zitwaye. Sibyo? Kanani nkaha babiri. Ndaba wicaye hano, ariko hari nimero ndi kunanirwa gusoma neza. Nimero niyo hanze ni iyahe? Andandebera, andandebera nimero ubuhe bwokora, andandebera nibyo asa nk'uwicaye, reba. Hey! Nakubwiye gute wowe? Nakubwiye gute? Aho hantu wicaye se ubwo ni hehe? Yarambwiye ngo nze murebere nimero iri kumuhamagara. Kuva ryaratabona. Wowe ntabwo ukibona. Ko ntawe rero. Ntabwo nakubwiye ngo ntukambare gusa imbere y'umugabo wanjye. Ese ubu yambaye ubusa? Ndi kukubaza, sinakubwiye ngo ntukambare ubusa imbere y'umugabo wanjye? Ubwo se wambaye gute? Mbese ubu guhangana. Ndavuze ngo ubure. Ubwo urabona wambaye wowe? Nese ubushize ko wari wambujije kwambara gatoya nkaba? Ubwoko ni kanini, wambaye pate. Reka, nta n'isoni. Kuri nawe wa mugore we. Kuva ryari se utakibona nimero ya telefone wawe? Nk'ibi ngibi nta soni. Ndikubwire se twegeranye neza kugira ngo ubyumve neza. Ni kumva nshaka kwicara nisangaguye, intebe si iy'umuntu umwe. Akira nk'ibyo ndeke. Burasa aba yambaye gute imbere yawe? Tujye tuvugisha. Nyine nawe jya uragabanya. Sanzure, nta kibazo, icara neza. Nta nubwo nabasha kukubwira nabi n'ubundi twegeranye. Ngo ntabwo kukireba ngo. Se ni induru, ni akavuyo, ni iki? Ese ubu ntiyambaye? Ese yambaye ubusa? Wari wambona nambaye ibintu bigera hano njyewe? Wari wabona amaguru yanjye ngende kwereka abandi bagabo? Nkananzana icupa, ageze hano aratsikira, aravuga ngo ukuguru kuravunitse, ntiraba wicaye umanza uruhuke. Nabyumvishe byose. Gera wumvishije iki? Ibyo wamubwiye byose nabyumvise. Ibiki se? Ugiye kubeshyira ngo yavunitse, ntabwo akuzanira inzoga akabwira aragushaka, byose ntabyumva. Ibintu byose bibereye hano, arangije aramubwira ngo nimero, ngo ntabwo nguri ngo nimero utari kureba, ngicara hano. Ejo yanzaniye icyayi. Ugiye kugura intebe ariko ngo yegeranye, ngo abantu bajye bicarana, ngo apana ngo izi zitandukanye abantu. Ariko mugiraga amatwi, si wicara gukumvirizaho, ariko unosi si. Umugabo wanjye wari umugabo wanjye, uri kumva? Ntabwo njye nkina n'abantu. Hari aho njye ngiye n'umugabo si wanjye. Yewe, ndagukundaga nawe urabizi, kandi si nkwangara impamo. Mwe ibyo by'intebe ni ejo yari ari gukura, nicariye hanze, ndamubwira nti rero andakuraho n'utu Rwanda twegeye intebe yanje. Yambaye ubusa. Yambaye Yambaye ubusa. iriya mpenure uri kureba uri kumurunguruka. Nese yari akurubura ari kundeba ngo nkubite imyikubuzo, namubwira impenero uri kubura ukureba iriya, ngo ha ukare kuzo tu mugabo wanje, ngo mbese rwose uriya nsuriza. Ni nk'ibyumwa, reka nkuretse. Ndanywa ibyo nywa, si ndanywa ibyo nywa, asubiza iyo nzoga yo ako gacupa ko nakanywera muri urwo rusaku ya jewe mba nshaka amahoro. Niyo mpamvu kandi narakubwiye, buri gihe mbaga mfite ikibazo mu mutwe kubera n'ibintu by'akazi, guhora ndi gutekereza byinshi. Ari njye nawe se ubwo ninde uri Oya, usigaye urambangamiye. Eh, niba nagukinguye none. Usigaye urambangamiye. Sawa ye, hakurya umuntu akora amavuta akaba ari urakara kurusha. Uyu murumuna wanjye ngenzi nzamukura muri uru rugo. Ubu niwe ugize kuzajya atuma umugabo wanjye duhora dushobora Shawe. Mbaza uko bigenza. Umva, yarafashe neza neza. Ariko muciye muri rumwe gutya. Sha, umurabyo. Muri Ubundi arareba we. Yanze buriya yasinze rero. bizu, dore ngiyo apfunguye n'inzoga ntiyanayimara. No, nje gutya mbona asa nkaho areba neza. Ariko ish, mbonye atigeze ambona. Yinywera n'ubundi ndabona yagiye. Aya, chérie, egera se sha. Nakuze ko nabari Gutya ntabwo mbese ko igihe azajya aba atari nzajya nza yisanzura. Shamara kwa keza cyane. Nakuze ubwo ngo ni gukirwa no kutaruzwe. Uzwi umunsi wo kunyurwa ngenda mbona ugenda uba mwiza, uba mwiza, uba mwiza, uba mwiza, uba mwiza, uba mwiza. Ubundi we wazakwibye iriya nzu ukaza twibanira. Wowe se ufite byose? Jewe se ariko bifite gahunda. Turateka iki? Kose ko wibyimbije wicara aho ngaho. Si ureba kuba wambaye? Si ureba kuba wambaye noneho? Nabibonye. Murumuna ko atishimye se? Arabizi ibyo twateye gupfa mu kanya. Ariko ubundi reka, ubundi uzakura ryari? Nkore se nkora gute? Urugira ngo nkore nde ngaha ngaha? Ca uri gukura nk'isabune. Mbese undi kamubaza, iyo umuntu afite umushyitsi ukabona ko nyine nawe urabizi ntacyo utabubona, uri umuntu mukuru, uri mukuru pe, uba ugomba kwipitapitisha hano muri salo. Nahise ntabwo ubundi nari naje, ntabwo ibi ngibi nagombaga kubikura aha ngaha, ubundi nkaza. Wowe se wabaye umuseriveri ryari? Nese sinjye wari warizanye cya gihe undi unsanga hasi nari nje gufata. Ubuse ntabwo njye nabyikuriraho, nibwo bwo nguze wipitapitishe, ariko ndabona ushaka Kandi mu kuzamuraho. kanya nusanga ntatetse uraba uri kumbaza ngo kubera iki ntatetse. Njye man ntukanshange pe. Mbwira nyine ikintu ndi buteke. Uteke icyo Njye ushaka. Sawa, ubwo ngubwo inzara nikwishyura aza kumbwira. Ubwo nawe niba udasoza nta kibazo. Chérie, murumuna abanza atyaye. Sinzi ukuntu nyine ameze, ntabwo ajya yibuka ngo yubahe abantu hano. Ariko ibyo nta kibazo, nawe ni mukuru. Ariko sha ewe. Ariko wowe wabaye uri muzima ubundi? Pita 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 ahantu hose bari kugendagenda, inshuro zingahe uzengurutse hano muri salo? Njyewe noneho narumiwe kabisa. Umwana nawe yabaye ikiraro. Mbese she siko usunduye ko waje utamumugabo, ubwo ngubu se umugabo wanjye ahari. Iyi ngiyi saro ubwo muri buyinywe ubundi? Irakureba wagiye. Ese ubundi ufite ikihe kibazo? Ubundi usigaye unyanga, wibagiwe ko ndi amaraso yawe? Ntigenda kwanga. None se kuba nkubajije iyi ngiyi wanayipfunduriye ntawe uhari, nimba rero mutari buyinywe reka nyifate nyijyane. Hanyuma wayinywaga se umugabo wiwe? Se umugabo ntabwo yayinywa? Nese aranywa iby'abandi? Iby'abandi biriye ko batanayisomyeho. Yayisomyeho, none se urabona ari ahangaha? Icara ntukanamvugishe kwanza unahagaze, cyangwa niba ushaka kuyinywa uyinywe. Njyewe wari wambona nk'inzoga. None ko uko uzifata Rero unazisebya ngiye nk'umuseriveri. kuyitwara. Ariko ubundi kamubaza, ndi kukubaza ikibazo kimwe, ntabwo ushobora kuzenguruka muri salo niba ari rimwe, niba kabiri, tukamenya niba ari kabiri cyangwa ari gatatu. Ubundi urazenguruka hano inshuro zingahe? Ese nanjye kankubaza, kwambujije kwirirwa ngo nca ahangaha ngo hari umugabo wawe, umugabo wawe akaba adahari, ikibazo kiri cyangwa niba ni umugabo wawe? Zebase kagaburirwa ibisiga. Nta n'isoni. Nese ko Wowe birakariye. uri umuntu wo kunsubiza wowe? Ubu ngubu nshatse nagenda nkanahindura imyenda ko umugabo wawe ntawe uhari. Oh he, uyu none ni umugore. Nahise ni umugabo wawe. Ntabwo bikureba. Ntabimenya, namenya ko nawe ari mu bagabo bawe ntazajya. Mvira hano kwanza, mvira hano. Nese wansubije, nawe ni umugabo wawe najya aba ahari. Wambaye amahoro uri mu myise. Ako wamuganye nshobora kuba ndi mu miso by'aka kanya, ariko buriya ubwonko burapfuga nabwo. Ariko ubwo nawe ntabwo nzajya nca hano yicaye muri salo, sawa? Byose ari hehe? Ariho mukubitwa n'inkuba. Ye kuzicwa n'agahinda ye muko. Ihangane. Ari hehe? Ari mu Ari mu gikoni, nte n'ibiryo nanateka, nta n'ibyo ndarya, sibyo? Ngo ari mu gikoni? Mu cyumba nyine. Mu cyumba agiye kuryama se? Arakaryama mu mushumari, akaryama mu mahwa. Uretse ariko agiye gukora iki mu byumba izi saha? Ntabwo mbizi. Ese ubundi ko nari namubajije ikintu ndi buteke akanyihorera, wowe washakaga iki kugira amenye ibyo ndahaha? Okay, nzi kubona niyo ndateye mukono. Karame. Muri mwiza, nanakubwiza ukuri kandi ukwiye ibyiza, ntukababare, ntugahangayike, sibyo? Nzi ko namwe Ejo no ku mwaka hajya n'amafaranga yo kudefiriza umusatsi akakwangira. Nari namwatse yo kujya gukoresha nyine umusatsi n'inzara. Ndaguhagura sukisha mushaka usuku ugeze ku birenge. Koko? Suku nambwiye mana mukuru wawe ni ikigeragezo. Reba hanyuma yo kumbwira nabi akambabaza, agiye kuryama se, agiye kuryama ibiki izi saha? Ntabwo mbizi aho ari, yarananiwe. Njye ntabwo nari kujya kumubaza impamvu agiye kuryama, ko nanjye yari kumbwira nabi. Okay. Yarakoze. Kujya mbo rero ntabwo uranda umunyamahoro, sibyo? Sinkunda ibintu bya stress, sibyo? Ariko mukuru wawe angeza man. Nabya nurura umwanjye kuvuga ngo ntibya santima ntazo nkigira, sibyo? Kubera stress. Reba hari icyuma kitacometse mu iyi nzu, usibye ibyo mu ijoro bitari byoruruka, nuko irwaye gucomeka agacomokora nkwacometse ku mwami. Ntako ntagize amafaranga kuri ndamusigiriza, yemwe njye no kumudodesheza n'ikanzu yo mu noti, ko nsanga hari ngo bigize icyaha gukina mu mafaranga, ibyo ndabyihorera. Ubwo se gukudode amafaranga mu ikanzu Okumuterera karemarema mpaka igiteteye kibonetse, sibyo? Ibyo byose nta shimwe, nta cyubahiro. None ukumbaza ngo ndarya iki, byihorere cyangwa nzicwe n'inzara cyangwa kujya amahoro aboneke. Genda umubaze aho mu byumba aharyamye, uti mbese umugabo wawe ararya iki? Ibyo aragutegeka ugenda uteka ibyo, yagutegeka amabuye ugenda untekera amabuye. Kandi namubwiye nimba afite ikintu ari burya akampakanira uwo mugabo we bari kumwe aho nyine. Ngo mbagweho. Uragira mbagweho kandi bansiza. Ugwa kuri nde nande? N'umugabo we. We mugabo we. Nese ntafite umugabo. Oya ntabwo ndi buryame. Tugahose kandi ndi hano, igihe umurebe mu cyumba. Wikwipanga akazi udafite, ntabwo ari we ndi kuvuga. Afite undi mugabo we bari kumwe, bari mu byabo. Rero aho kugira ngende mbagwe. Bari kumwe hehe? Mu cyumba. Iki cyumba? Cyanyu. Mwiye nzu si? Uwe mugabo? Mugabo wahe? Umugabo we. Umugabo we nyine nese umuntu bagabo. Hari undi muntu si uje muri uru rugo? Baza ngo hari undi mugabo uri muri uru rugo? Yego, arahari utari wowe. Ijuti. No. Mko nakubahaga nana gukundaga. Ntukande umugongo nawe juranyubaha wenda n'imyaka. Nta wazuba. Umugabo si muri uru rugo nuwe mugabo. Nuwo bari kumwe mu cyumba. Naramubajije ikintu nabatekera arambwira ngo nimbave mu maso ngo nigendere, babonye nanze kugenda baragenda. Iki si cyanje n'inzu yanje. Yego. Bongo karate. None se ntagukandagira. None se ugiye kubasangamo? Ndaje. Nese ubwo usanze baryamye. Kamubaza icyo ndararira. Ariko chérie iyi nzu yariyubatse mbega icyumba shaho. Sinabwiye se nguriya musaza n'umukire. Wowe uri kumbwira ngo ngwino ngo twigendere ngo umucike nze gusanga iki koko tubeshyanye. Sha nagakire pe. Ariko ntacyo nanjye nzayanza buryame hari ikibazo. Sibyo se nyine twari kukubwira. Icyo se cyo cy'ingenzi. Nyine bamubwira biriya barumva twakwihamanira iteka ryose. Maze igihe umuntu abishakiye. Ahubwo nzajya nyuzamo nze kukureba. Yego. Wawe. Cyangwa mubeshye ko ngiye gusura ababyeyi nze ndari. Tubipange kangahe mu cyumweru? Iminsi tuzaduhura. Sha muri uru rugo nyine biragoye kuba kuri runo rugo nyine rw'umugabo agufashe byaba ari ikibazo. Reba nk'ubu waje utampamagaye. Oya ngiye sinakwiye kubona. Nese uyu uziko direct winjiye aribwo akiva muri salo. Nese ubwo umusanga muri salo. Nari gupresenta no kuri wa hehe tuzanye nabaye batatu. Namuhubitse. Niyo yisindi w'abandi ntabareba neza. Impamvu rero numva nisanzuye nuko nzi ko yagiye nyine, nabonye yomongana. Yagiye humura, yagiye ngo nyine ahantu agiye ni mu gacupa, azagaruka mu gitondo ari kuririmba cyangwa nijoro ari kugenda aririmba. Ese shira hari igisigaye se? Si ko uba ufite isoni nkaho aribwo uri kuntereta bushyashya? Nyine reka mba numva umutima wanjye warabohotse kuri wowe. Nimba warahutse se, kuki undindisha undindiriza bino biganiro tuba turi kugirana? Ni ibiganiro bikenewe. Ugomba kuza direct. Okay, noneho reka tugere nyine. None se Mwakoze, gira ibyo uragira mwa, nshaka kwiryamira, ejo ndabyukira mu kazi kenshi. Gira vuba mbona aho ndyama. Mugire kugira ngo mbone aho ndyama, cyangwa se aho nyine ntaco simbarogoye, niranje ndeba aho ndara. Ajya kutwica. Mbabara ugende. Ntatwica se buriya? Ara ninjye ari kwicara, se ari kwicara kuza. None nanjye aranyica. Nuragiye kurara mu cyumba cy'abashyitsi, mbabara ugende, mbabara ugende. Nahora. Kadoro. Mperekeza. Twerekeze. Chérie, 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 mbabara n'ukuri ntabwo nzabyongera. Nta nubwo rega ibintu uri gukeka byanabaye. Mbabarira, ndakwinginze, garuka mu cyumba cyawe. Chérie, baby, ni ukuri kw'Imana ntabwo nzabyongera. Chérie, ntabwo nzongera, mbabarira. Wagiye ugira discipline, uzabura discipline ahantu hose. Umugabo uramusuzuguye, arakunaniye, aragutaye, uje nanjye kunstressa. Bwa rimwe wazabaye nyine umuntu mukuru. Chérie wanjye nyine ari aho ngaho? Oya, ari muri Amerika. Umva. Ninde uri guteza akavuyo? Se chérie, We. Koko. Tansiyo, ntujatesha abantu ntasani. Bébé, Reba ibintu ukuntu uri mukuru hano natagiraga n'ikinyabupfura. Chérie, ibintu uri gukeka n'ukuri ntabwo Bébé. byabaye. Urambonera? Bébé. Haso putoka uri byo bébé. Ntabwo ni ukuri kw'Imana ibyo uri gukeka byabaye, ni ukuri. Attention. Nta nubwo nzanabyongera. None se urabona ubusa unyirukanye, urabona najya he koko chérie? Umva gusa nakomeza. Sinakwiyama. Urabona nagenda nkajya he? Gasopo, attention, ntwongere kuza kunteza ibibazo. Bébé, wambabariye, ntabwo nzongera. Nta Ese wamwihoreye? Nta by'ububebe, ntuzongere no kunyita umugabo wawe guhera aka kanya, guhera uku munsi do narangije kugutsiba. Ntabwo rega ibintu mubabonye hari byabaye. Nyine nkubwira ikintu, sinabaye rugari, ntabwo nabatesheje ikibazo nigeze ngutera. Byabonye ko ndi umunyamahoro, hari ikintu wigeze unsaba mu rugo ngo ngikwime? Ya, nabonye ko ndi sene, ndi sugaba, ndi imbwa? Ntabwo byabaye. Ndi rubebe? Nta kintu Okay. cyabaye. Nanjye rero nabahaye rugari, ntongere kuntesha umutwe, kandi attention, ntongere kuntugutaho. Bébé. Muke tonde, nabaretse ngo murangize, reka Mbabarira. ndangize. Bébé, mbabarira, n'ukuri ntabwo.